Mu myifatire, bana b'u Rwanda n'ab'agaciro murererwamo, nimumfashe dushime Iyaduhanze. Rungano rwanjye, dushimire abaturera baduhaye ubumenyi mu mibereho yacu, badutoje kubana kivandimwe, none ubu duhuje umugambi wo kwiga tukiteza imbere tutibagiwe urwatubyaye. Rubyiruko, nitwe terambere ry'ejo. Mumfashe duhange amaso Iyaduhanze, twirinde abadushuka, baturarura, badukoresha ibyo tutateguye, bashimisha imibiri yabo. Rungano rwanjye, mbabwire tujye inama nk'abavandimwe, twirinde abatwambura ubumuntu bifuza ko twakora ibyo bifuza kugira ngo tugere aho bifuza, kandi twe dufite intego dushaka kugeraho. Rungano rwanjye, mbabwire, mbonye umwanya ngo mbashimire ibyishimo mfite ku mutima wanjye. Ndashimira uwaduhurije aha ngaha kugira ngo twisanzurane na bagenzi bacu. Rubyiruko, bari n'abategarugori, turangamire Iyaduhanze, twirengagize ibiturwanya, tuzabere barumuna bacu intangarugero bakunda ishuri n'umurimo. Rubyiruko, twageze kuri byinshi, ariko ibyo twifuza kugeraho biri kure. Uwashima bwakwira bugacya, twakwicara tukananirwa, kuko ibyo twagezeho ni byinshi, ibyo dushima ni byose. Tubaragisha Uwaduhanze udahwema kuturinda, akatuyobora mu nzira zikwiye mu mikorere yacu yose. Yari umusizi usiga bagasigara basiganuza ibyo yasize avuze, Uwimana Clarisse.